Ni The Choice twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Hano turi ni munsi ku Muhima, munsi ya downtown abahazi neza. Twagiye gusura mu rugendo, twagiye mu rugendo runini tujya gusura umukecuru w'imyaka 62 w'umuhanzi yabyinjiyemo hanyuma afatanya na famiye ye. Turaza kumuganiriza tumubereke n'ibintu byinshi kandi ibintu byiza ku muryango. Nitwa Moses Iradukunda, tujyane mu rugendo rw'uyu munsi hanyuma ibintu byose biruteho kugenda neza cyane. Kaba ari akazi gakomeye kandi tugomba gukora ibintu byose bikagenda neza. Hanyuma twamaze kubahamagara, ngeze ku muryango, ni hano kuri iki gipangu cy'umukara. Barahari Pacifique twavuganye n'umuhungu we, araza kuza kwita nawe aduha ikaze. Namaze kumuhamagara ari hano hafi. Pasi twahageze, bimeze bite? Ni sawa. Mukecuru arimo? Mukecuru arahari cyane. Okay, reka noneho tuze kuza kuganira ubwo ngubwo ibintu byose bigende neza. Merci. Murakoze cyane kuduha ikaze. Yego murakoze namwe koze. Sawa. Yani The Choice n'ubundi nabibabwiye ko uyu munsi twatembereye hanyuma twaje gusura n'umuryango usanzwe n'ubundi ukora umuziki mu buryo navuga ko butanasanzwe. Uhitegereje muri sare ibyo ndi kubona byose ni nka studio. Hanyuma twishimiye ko mwaduhaye ikaze. Mwakoze cyane mere. Murakoze, turabashimiye cyane ko mwaje kudusura. Imana ibahumbugishe. Yego. Twishimiye ko mwaduhaye ikaze, natwe ubwo tubahaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Yego. Uyu nawe ni Pasi amakuru se? Amakuru ni meza. Pasi we nari muzi nka 2018 yigeze kuzana indirimbo hano nakoraga. Yego. Hanyuma amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, turashima Imana. Yego. Ngira ngo utangire wibwira abantu bose badukurikiye wenda kugira ngo bazi kumenya byinshi, amazina yawe, imyaka ufite, abana ufite, mbese mu buryo bwo kwibwira abadukurikiye. Ndagukurikira Yesu, nemeye umusaraba, jye nashinje na rugero, uramagije wenyine. Ndagukurikira Yesu, kuko wanguza amaraso, ndakwihaye mwami. Nitwa Mukankusi Jeanne, ndi umubyeyi ufite imyaka 62, nkaba mvuka mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi, ariko ntuye hano kuva muri 1992 niho Imana hadutuje. Rero niho mbarizwa. Nkaba mfite abana 12, umutware wanjye yitabye Imana 2006, ariko nasigaranye undi mugabo bita Yesu, ku buryo mba numva nawe ampagije cyane. Ubwo rero ndumva hari ndi umukristo, nsengera mu itorero rya DPR, nakira agakiza muri 1989, tariki 12 z'ukwezi kwa 9 1989. Nkaba rero ndi umubyeyi ushima Yesu. Ndumva hari ibyo bihagije. Yego. Pasi muri uyu muryango uri umwana wa kangahe? Njye ndi umwana wa 9. Wa 9. Uwo mu Kinyarwanda baza kwita izina uko bari kukwita? Nakeza ko ari Nyabyenda. Yego. Hanyuma n'ubundi twabasuye ariko cyane ku muziki niho tuza kuganira. Pasi we ndamuzi ari umuririmbyi, igihe kinini acuranga na gitari. Hanyuma se mwebwe mwatangiye kumva noneho mwabikora ryari? Ubundi kera na Pasi ataravuka, twigeze kuba dukorera umurimo w'Imana hano, hari korali bita Inshuti za Yesu. Noneho njye ari presidente wayo, nza kumva rongize ishyaka ry'uko korali yagira abacuranzi n'ibicurangisho.
twagerageje gukusanya inkunga, ibikoresho tubitumiza Dubai, biraboneka ariko bibonetse tubura abacuranzi. Ubwo rero nanone nanjye nk'umuntu wagize iryo shyaka ry'uko nshaka ko abaririmbyi babonekamo abacuranzi, nahise nshaka umuntu wo kutwigisha gucuranga, ariko bisaba ko nanjye njyamo kuko urumva ninjye wari umushatse, nari nkiri muto mfite imyaka 30 ubwo ndagerageza ndahatiriza nyine nkabona ni ibintu binkomereye, ariko kubera ko ari njye wari wabaye promoteri wabyo, byasabye ko nihangana nyine ndabikora. Biza kurangira rero mbaye umucuranzi w'iyo korari, ncuranga akompanyoma. Yesu naturizo nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwa neza n'ubwenge Umugabo wanjye yari agihari, nawe yacuranga agasoro, abandi bagacuranga ibindi. Nuko noneho rero ahari wenda muri bwaze iki gihe naje kugera aho mbivamo, kubera ko amasengesho aberaga kandi icyumba cyahakoreraga cyaje guhagarara gihagaze, nanjye umurimo ndawuparika. Hari haciyeho imyaka myinshi cyane, umurimo w'ubucuranzi narawuhagaritse, cyane cyane ko nari nagiye mbona abana banjye muzika ibarimo, uhereye kuri bucura acuranga ingoma, noneho uwo bakurikirana acuranga bazi, ni baziste. Uyu nguyu bakurikirana nanone agacuranga solo. Undi muhungu wanjye mukuru acuranga piano. Ubwo rero mvuge nti kuva abana banjye barafashe muzika ya se na nyina, twebwe nk'ababyeyi ndashaje nta bindi. Noneho rero uburyo nabigarutsemo mu buryo butunguranye. Uyu mwana Pasi yagiye agenda nk'amwe abanyamakuru mukamubaza se ko tubona uri muri muzika cyane, ndetse tukajya tubona uri kumwe nabo mu vindi imwe, mwabikuyeye. Pasi rero bagahita babwira ngo nibyo mu babyeyi, ngo n'ababyeyi barabacuranze. Noneho bakamubaza se ababyeyi hari ababagihari bashaka kuba wenda hagira akantu bakora tukareba. Kabwa ati mama arahari, ariko yarabimbwiraga rwose narabirwanyije, cyane cyane ko numvaga narabyibagiwe rwose, nawe ibintu byo gucuranga wapi. Urumva reba imyaka mfite, navuga ngo ndi muri muzika ntago bijyanye. Ariko umwana yarakomeje arantitiriza, bigeze igihe mbikora byo kugira ngo mwikize, kuko ndabonaga rwose anduhije akora, kambwa ati wambabare tugakorana akantu gato cyane. Ngeze aho rero narabyemeye, turirimba mva by'ukuri sinkubeshye ngo n'amanota nafashe, nsobanukiye n'amanota ngiye nafashe gitari nikiza umwana teko nabihondagura. Akaririmbo turirimba igitero kimwe cy'indirimbo ivuga ngo Yesu ageze ku muvandimwe we. Turangije kukaririmba ahita nkabanzi ko ari akantu azabika muri telefone, yagira nk'umunyamakuru wahore yamubaza akakamwereka. Umwana ahita agapostinga akantu kaba karirukanze, noneho kirukanze aha turi mukecuru ucuranga rwose turashaka akaza akambwira ati hari umunyamakuru wambwiye ngo arashaka umubonana rwo mbabari, ntabwo nshaka kubona abanyamakuru, nta kintu mfite cyo kuvugana nabo. Byabaye ngombwa ko ndumva hari mu kwa kabiri korona ijemo bisa n'ibituje. Nyuma ya korona abanyamakuru no kuri mugira akazi gakomeye kandi keza, ndetse nabangwa Imana bahumbugisha, kuko munsubije mu muhamagaro by'ukuri ntiyumvagamo, kubera gukomeza abanyamakuru babaza umwana, byatumye nyine ngaruka muri muzika. Ubu afite akazi ko kwigisha umukecuru, mbese niho kwigisha umwana w'igitambambuga, ariko ndadundaguza uko nshoboye ibintu nkabikora nuko. Turaza kuganira cyane, ndetse na Pasi ndaza kuza kugera igihe nza kuza kureka noneho mukanaganira muri babiri. Ariko icyo nshaka cyane nuko nyine ako karimbo n'ubundi mwahereyeho icyo gihe yagiye gupostinga, tuze kuba ari nako duheraho twinjiza abantu mu kiganiro, tubanze tukabacurangire, hanyuma tuze gukomeza kuganira nyuma.
yesu wangize kuba umuvandimwe we imana ishimwe cyane kandi dufite byose niwe wabimpaye imana ishimwe cyane kandi yarambariye yagiriye ubuhore yamviriye amaraso yo mu mutima we yanezerewe cyane kuko yancunguye imana ishimwe cyane kandi yarambariye yagiriye ubuhore yamviriye amaraso yo mu mutima we yanezerewe cyane kuko yancunguye imana ishimwe cyane. Keza cyane. Hanyuma Pasi nyine gucurangana n'umubyeyi umwana wa cyenda si n'imfura ubifata mu by'ukuri kuko najyaga mbyumva babivuga ko yacuranze wenda natwe tukabibona ku makasete ariko ubu ngubu nyine mba numva ari ibintu byiza cyane cyane ko tunacurangana na barumuna banjye na mukuru wanjye ubwo rero ubu ngubu kuba na mama yari yongeye kugaruka mba numva ari ibintu byiza cyane bihebuje yego bihebuje ni byiza cyane biranahebuje cyane nabonye n'abandi bose buryo nasanze n'ubundi repetition irimo ariko noneho ndashaka kugira ngo Mary umbwire imyaka ribaye myinshi udakora ibi bintu kugaruka kubikora noneho ukaba abantu baratangiye no kuza kukureba bagushakisha ni ibintu bimeze bituri kwakira by'ukuri ndabyakira neza ariko ntugire ngo wenda napfuye kuza gutya njyewe ndi umuntu ukunda gusenga ubundi mu buzima nanga ikintu cyankoze isoni cyangwa se kigatuma izina ry'Imana nitirirwa ryagawa nabanje kubisengera kubera ko urumva nakomeza kumva abanyamakuru aramubaza ndavuga ibintu reka mbisengere mbaza Imana niba mbigiyemo nta soni byankoze mbisengeye Imana irabinyemerera rwose ngo nze mbikore rero kuba ari ibintu cyane nemerewe n'Imana numva mbikora ndi fieri yabyo niyo abantu banseka cyangwa se bakabinegura bati umukecuru arimo kwiyamamaza oya rwose ngiyewe mbikora numva mbinezerewe cyane ko nzi ko ndi gukora n'umurimo w'Imana kandi nkavuga intu yenda hari n'abandi bizaha courage hari ubwo umuntu byitinya yareba imyaka afite akavuga ati ngiyewe ndimo kumva ibi ntabikora ariko hamwe no kumbana n'imyaka mfite nawe ushaka gutekereza ukavuga utereka nanjye ndebe ikintu nakorera Imana cyangwa se nakora kuko ubonye ko byose bishoboka yego hanyuma Pasi ubuse hari igihe kizagera mugakorana nk'indirimbo se cyangwa murimo murayitegura indirimbo n'ubundi turi kuzikora n'ubu musanze turi gushutinga turi gukora cyane ku ndirimbo zo mu gitabo ariko wenda no mu gihe kizaza tuzategura n'izindi twanditse tuzisohore yego muzisohore hanyuma byinshi mu bintu abantu bashobora kwibaza baravuga bati ku myaka 62 impano yari maze igihe kingana icy'ubwo ngubwo haryo utakibikora yari maze nk'imyaka ingahe ndumva igihe nabikoreye nari mfite nk'imyaka nka 35 38 9 mbese nturengaho kuko nari ntaragera muri 40 ni muri 30 rero ubwo numva ko haciye indi myaka myinshi mbese ku buryo rwose ntabwo ntakubeshye numvaga narabyibagiwe ariko umwana kubera ko yabigizemo umuhati nanjye nagerageje kuwishakamo burya rero gushaka niko gushobora uko yagaragaje umuhati wo kumva agomba nyine kunyigira cyangwa se akavuga ati kora akantu dukorana akantu urumva yarankurikiranye ntabwo nari nzi gahunda irimo ariko nabonye ko byari no mu mugambi w'Imana gukomeza kunyinginga nkamunanira rwose mubwiye ndashaje ngeze mu zabukuru ntabwo ibi ngiye ari ibintu by'abakecuru ariko umwana akavuga ati ya mama by'ukuri rero hari haciye imyaka myinshi ntabwo nabashiye kwibara ntaza kubeshya abantu
ariko hari haciyeho igihe kirekire cyane muzika ntayiheruka urumva mu myaka 30 n'indi nkaba mfite 62 hari haciyemo imyaka myinshi ariko burya gushaka niko gushobora uko ndi kugenda nigira ku mwana hari biri kugenda biza ndumva hari indirimbo n'eshatu cyangwa enye tumaze gukora yamaze gushyira hanze ariko nizo mu gitabo izi mpimbano bwite nize ku giti cye ngenda namubwira reka dukora nizo mu gitabo nizo nzi no kuririmba izindi zo ubwo zo yazihimbye ku giti cye nuko ubwo rero imyaka yo ntago ndi bubeshya abantu ndumva ntazi umubare wayo ariko ni myinshi hanyuma wenda nagira ngo none nzira kureka namwe muze kuganira ubwo muraza gutekereza ibintu muri bujye muganira ko muri babiri niba ari ibibazo urajya umubaza nk'umwana wawe ndetse n'inama uraza kujya umugira n'abandi kugira ngo babirebere kuko n'umuryango mwiza wishimye nasanze hano ariko noneho mbere yuko tujya muri ico gice ndashaka kugira ngo mbwire kuririmbana na Pasi uyu munsi akaba ari we wabaye imbarutso yo kugira ngo ugaruke mu muhamagaro wawe ni ibintu watanga ubuhamya gute uko nabitangaho ubuhamya by'ukuri Pasi burya umwana Imana ifiteho umugambi aca mu bintu bikomeye Pasi yagiye ahura n'utuntu mbese tw'utuzazane ariko nkabona ko ari Satani arimo kurwanya impano y'Imana imurimo cyangwa se umugambi w'Imana wari imbere akiri umwana mutoya yararwaye ari uruhinja ararwara diare na vomisoma ashaka gupfa agarukira kuri finale ikindi gihe umuntu yarandoze andogana na Pasi ngewe Imana ihita inkiza mu buryo bwihuse ariko Pasi arakomeza ararwara araremba aranegekara mbese ku buryo Pasi yagarukiye kuri finale y'urupfu kwa kundi umuntu ujya gupfa atangira gusepfura niho Pasi yagarukiye bamuroze Imana ibiramugaruye Pasi agira kandi kantu kihariye kadasanzwe kabaye kuri we Pasi mutwite namusenganya amasengesho y'imbaraga nkajya nsenga mpera ku minsi 3 nkayasenga nirije ubusa nta kintu ndya nta cyonwa ndongera nshyiraho undi munsi musengana iminsi 4 ngeza ku minsi 5 nkajya nsenga ntwitinde ya Pasi nta kantu namba nshyira mu nda Pasi ngiye kumubyara niwe mwana munini nabye mu banda bose nabyaye noneho nanone mu buryo namubyayemo yaje mu buryo automatique ubundi ijambo ry'Imana bavuga ko umugore azajya byara babaye yagize ibisaka babara Pasi namubye ntagise n'iki kimwe nigeze ngira ku buryo namubye mbese mu buryo niyekorana buhanga ryo mu ijuru ngira ngo Imana arebye ukuntu namusenganye n'uburyo umuhati nagiye ngira nayishyiramo ikintu cyo kugira ngo bizabo buhamye umwana inda ye ntigeze ndya mbese namubye aho mwagereye ahaciye umwanya munini namubise ko ndi bubyare saa 11 za mu gitondo nkangutse mbwira umugabo ntiduhita tugenda kwa muganga twari dufite mwaye de déplacement ahita njyana ngeze kwa muganga urumva nta gise na kimwe ndagira muganga ndebye arambwira ati umwana yaje ndamaze se umwana yaza ntabise arambwira ati none se waje ntabise na kantu gato kanshimye nabo kanshimye ndi hano mubwira ibindi bimenyetso ni nabonye umuganga yarambwira ati niwongera kumva ko kantu umbwire jya kwikuramo gantawuge ntako kantu kanshimye ndakumvije ati soneka mbona umwana mufite mu ntoki mu minota 20 gusa gahunda yo kubyara Pasi yari yamaze kunoga rero no kwango Pasi ni umwana w'amateka kuko yagiye aca mu tuntu twinshi ntabwo nakomeza mu birondore ibyagiye hura nabyo ariko kuba ari we wangaruye mu muhamagaro numva yarabegetse kamutima kuko umuhamagaro w'ibintu umuntu atiyumvagamo utatekereza ko byashoboka ariko ajya ko ukabona birashobotse by'ukuri aranezeza cyane n'umwana unejeje umutima wanjye yego akoze cyane n'amagambo meza kuri Pasi noneho nawe ganira na mukecuru ngiye kuva mu ngubu muri aka kanya ndashaka kuganira na mukecuru ndabizi ko iyo umuntu abana n'undi ibibazo yamubaza biba ari bike ariko byibura bike muri byo ndashaka kuza kubimubaza kuko nawe araza kubaza mu busore bwawe arakureba akakwitegereza ndetse n'ibyo yari arimo avuga na amateka yawe noneho ndashaka ko nawe ugenda umuganiriza ikibazo cyambere murantunga ariko ntabwo naburi cyenda mubaza nibyo wenda turi komeza gukorana umurimo w'Imana
ariko tumaze gukora indirimbo zigera nko muri enye zose narazisohoye kuri YouTube. Ubwo wenda ikibazo namubaza kuko urumva wenda ibintu byose arabanza agasenga wenda abaza Imana, ariko nawe ku giti cyaro ukuntu aba abyiyumvamo wenda yashaka kumubaza wenda niba ko wenda nshobora kuba namusaba ko dushaka kurushinga wenda izo ndirimbo zose kuko urumva sinabitegura njyenyine tutabigiyemo inama, niba yabinyemerera. ibyo rwose biroroshye cyane kuko njye iyo ndi gukora umurimo nzi ko harimo Imana nta butebe bintera, nabyemera n'umutima ukunze Pasi. icyo ni icyambere. Hanyuma ku ruhande rw'umubyeyi nawe noneho icyo wabaza Pasi no muri uyu muziki no mu buzima busanzwe biremewe na Pasi, niba hari amateka atarabaza ase kuza kuyabaza tuze kuyabwira abantu ikiganiro gifunguye hano noneho. Njye icyo nabaza Pasi, kwigisha umuntu ukuze ni nko kwigisha abana, ni nko kwigisha umwana biragora. Noneho nkaba nama ese iyo ndi kukugora hari nk'ibintu wari wanyeretse nkakubwira ndumva ntabifasha ongera ubisubiremo, ntabwo wumva wenda bikuvunnye ku buryo ushaka kugira nk'akantu ko kwinuba ku mutima ugatinya ko ari mama? Ntabwo bishoboka kuko iyo mwigisha mba ameze nk'uri kwikorera, kandi uwikorera nyine urumva aba yumva ko ari ibintu bye, ntabwo yakwirirwa nyine agera kwinuba. Rero mbikora nishimye, niyo mbona atari kubyumva ndongera nkamusubiriramo n'iki byose nkamwereka. Yego reka ubwo icyo gice mbe nkigarukirije aho, nongere nanjye mbabaze. Hari igikombe n'umudari nabonye, bishatse kuvuga iki mwabihawe ryari? bakimpereze igivugeho ngifite. Banza ukizane igihe umubyeyi dusobanuriye. Iki gikombe n'uyu mudari ni abana nabyaye babimpaye. Bankoreye umunsi mukuru bimwe bita surprise, bakora anniversaire. Anniversaire nari nujuje imyaka 60, imyaka 60 y'amavuko. Nujuje imyaka 30 nkijijwe, nujuje imyaka 35 ndi umupfakazi, cyangwa se nshatse imyaka 35 nshatse. ubu ibi ubupfakazi yo napfakaye 2006 mu mbarende nibeshye. Noneho rero abana baritegereza, papa wabo yapfuye bakiri bato. Urumva abana 12 ntabwo ari abana bakeya muri uyu mujyi. Ikindi byongeho ko nta kazi nari mfite, nta n'umwana n'umwe urarangiza nibura kwiga segonderi ngo agire n'abatera ikiraka. Bari abana bakiga, ubona ko bakiri bato. Abana rero narakomeje ndwana intambara yo kubarera, kandi nirinda kugira ibindi bizira njyamo byatuma abana banjye bahangayika. Abana ndwana ishyaka yuko bose bagomba kwiga. Bucura wanjye nangwa umuhungu kuri inyuma yarari muri 6e mu segonderi ngo urimo gufotora, abona ko ari umusore niwe wanyuma. Pasi neza utari kumuriyore rebe kuri Pasi. Noneho nagerageje kurwana intambara yuko bagomba kwiga segonderi bakakomeza na kaminuza. Aho ushobora kwibaza utese ko ari umupfakazi kandi ukaba utari ufite n'akazi, ibyo bintu babigenje ute? Ibyo bintu ukuntu nabigenje, njye nagize umwete wo gushaka Imana, ngira umwete wo gusenga no kwegerana n'Imana cyane. Buriya rero Imana abantu badasobanukiwe ibyayo bagira ngo ni umukene. Imana ifite ubutunzi, ndetse nageze aho numva nakingura urugi rw'umutima wanjye, Imana yinjiramo ku buryo n'uwo mfite ubutunzi budashira mparamvunguraho ku manywa na nijoro. Rero abana bize kubera Imana, bariga ku buryo bari basigaye binyuma, ubona ko nabo rwose byarimo bigenda neza. Noneho abana kubera kumva banejejwe n'uburyo nihanganye nk'abarera, bakabona nta guca iburyo cyangwa ibumoso, bakabona nta bindi binagiyemo. Izi ngizi ni impano zibigaragara hanze yenda umuntu abasha kwerekana, ariko icyo gihe bampaye impano nyinshi ku buryo
nari meze nk'umukobwa washyingiwe naraye mfundura kado ngeza saa 9 z'ijoro nkirimo gufungura ibintu bamfungiye byo kunshimira banshimira ko nabareze banshimira ko nabashyize mu mashuri bakiga banshimira ko abashatse nyine nagiye mbaherekeza bagashaka mbese harimo utuntu n'utundi abana barimo kunshimira rero ndiho nakuye iki gikombe n'uyu mudari nambaye banshimira ko nabareze neza ko nababereye umubyeyi w'intangarugero kandi nkabatoza no kubaha Imana ntagira umwana w'ikirara muri abo bana 12 ubonekamo nta mukobwa wabyariye mu rugo nta muhungu wamwe munywe w'inzoga cyangwa se umunywe w'itabi bose turi kumwe mu nzu y'Imana hariya mu Gakinjiro niho dusengera ubundi bakaba ari no mu murimo w'Imana nibyo byose banshimiraga naho rero havuye kino gikombe n'umudari wacyo yego hanyuma none reka twongere turirimbeho gake indi ndirimbo imwe nayicurange kugira ngo ibintu byose bigende neza go Korerera amakanya yanjye yose Yesu ngaturiza Uwiteka amenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwaneza n'ubwenge amenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwaneza n'ubwenge burutaho kenshi n'inyibirirubeho ngahagarika umutima mwami ngize kwizera icyampa nkarorera rwose bishingikiriza ku by'isi nkakwizera wenyine icyampa nkarorera rwose bishingikiriza ku by'isi nkakwizera wenyine. magambo meza yo mu ndirimbo n'ubundi ari ikibazo nibaza bavuga bati ibintu by'umuziki ni by'abantu bato we none ufite experience yo kuba ugarutse unakuze imyaka 60 buryo irenzeho n'indi umuntu abakuze abo bantu bose ndetse n'abandi bafite impano ariko batarimo bazikoresha nicyo wababwira icyo nababwira numva uko biri kose ufite impano ikurimo wayikoresha ko wabungana kose kuko wenda igituma Imana ishimye ko bigarukamo no kugira ngo mbere icyitegererezo abimpano zazimye hari igihe kigera umuntu akumva nyine aravuga ati imyaka yabaye myinshi cyangwa se hakabaho no kwitinya ariko nababwira ngo courage abafite izo mpano nibaseruke bakore kuko gukora uretse natwe muri ibi by'Imana ariko nabaza muzika zo hanze cyangwa se zo mwisi sijya zinezeza abazikora rero nkaba navuga ngo nibatinyuke bakore kuko ibyo ndaba nshobora ndi umukecuru nta muntu ukiri muto byananira kandi mu bintu ibyo ari byo byose nabonye ko gushaka ariko gushobora iyo ugize umwete wo kwinjira mu kintu wenda nk'urundi rugero nabaha ngewe nagiye kwiga nkuze nagize esheke mu buto
ababyeyi banjye bari abakene numva nifuza kwiga segonderi ariko sinagira ayo mahirwe. Noneho ayo mahirwe ntagize nize hari andi mashuri bitawe amashuri y'ingoboka bayitaga familiyare. Iryo shuri aba ari ryo niga. Nyuma yaho maze gushaka nifuje kuba nakwiga ndi kumwe n'umugabo, ariko cya kintu nagize cyo kubyara kenshi ntabwo ari ukwenda kugabanya urubyaro, nari mbiyo twari tubizi ko bibaho, ariko bihuza no kutwakira agakiza. Turavuga tutereka twumvira Imana tubyare tworote twuzure isi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, turibyarira nyine nuko bituma rero nzitirwa sinabasha kwiga, kandi umugabo umvaga bishyigikiye ko yandihira minerivare nkiga. Rero no pango ngewe Imana yaje ko kureba ibona ko hari sheke nagize mu buzima kandi ikintu nakundaga cyangwa se nifuzaga. Nariyo mpamvu wumva ndashishikaye ko abana banjye bose biga, kavuga ayo ntize bayanyigire. Ariko Imana ntiyamvaniye maho. Nanjye hagurukije umuntu mu Bubiligi araza arandihira. Buriya mfite ubuhamya bukomeye, mfite na cano. Mfite na cano yanjye igiye icaho ubwo buhamya bwanjye, ahubwo haryo babyita kugira gute? Turaza kubibabwira, mbese ni Jeanne Mukankusi. Ubuhamya bwitwa Imana ni byose nge nacishaho. Imana yankoreye igitangaza, umuntu ava mu Bubiligi arambwira ngo Imana yambwiye ngo nkurihire wige teoloji. Teoloji nagiye kwiga rwose mbona ntekereza ko nshaka kutazabishobora, ariko Imana iranshyigikira ndayiga. Mu gihe twarimo tusoza nagiye kubona mbona wa muntu wandihiye aba mu Bubiligi yaje yicaye mu bantu baje kureba nabo. Mubonye mbere icyuya nkajya mvuga nti ningiye buri bubonye muri iri shuri, ngiye gukorwa n'isoni umuntu wandihiye minerivare yicaye aha. Niko numvaga mu mutima wanjye niga, kuko ningiye muntu mukuru wari uri muri abo bantu. No Imana rero buryo ifite udushya igikorera abantu. Nkubwire ko bahamagaye uwa mbere, ubwo ndimo ndabira icyuyaho nicaye nzi ko ngiye guseba. Bahamagara uwa mbere, bahamagara uwa kabiri, bahamagaye uwa gatatu, n'ubanjye bahamagaye, ku buryo nagiye mbaye ubwenge busa n'ubugiye, nanjye numva ibintu bimbayeho ntabyumva. Ndagenda barampereza, nanjye ngaruka, urumva Imana yari impaye ijambo, ngarukaho wa wundi wandihiye yicaye. Arahaguruka arampobera arambwira ati Jeanne we burya uri umuhanga bingana gutya, ati na kaminuza ugomba kuyikomeza. Ubu rero narangije umwaka ushize leadership muri kaminuza hari Igitarama. Ubu mfite diplome, mbese Imana n'umukozi w'umuhanga. Niyo mpamvu ngo courage umuntu afite impano cyangwa icyo ashaka kugerageza gukora, ugihumeka byose birashoboka. Ntabwo ngiye mu myaka yanjye numvaga ko najya kwiga ngo nzabashe gutsinda, ariko kubera ko Imana yari impaye okaziyo kubona minerivare izo ndihira abana narazibonaga, ariko nge siniba ariko nakwiga. Imana irabisanga nkwiriye kwiga nanjye. Nirangije rinjyana mu ishuri ndiga, navuyemo mfite distinction. Rero ndashima Imana. Niyo mpamvu mvuga ngo rwose ku muntu waba yumva hari ikintu atekereza gukora, ugihumeka byose birashoboka. Wenda ntarajya kuri pasi kugira ngo tuze kuvuga kuri muzike yuko ihagaze muri aka kanya. Aryo waruvuze mu kanya uti ati n'abandi bantu byo bari kuririmba nibashyiremo imbaraga. Byanteye kwita nibaza ntise mfata mutubundi abantu baririmba wenda indirimbo za sekira bari hanze, baririmba indirimbo z'urukundo cyangwa se izindi indirimbo zisanzwe, mubifata mute? Uko biri tubifata neza, kubera ko wenda niba nkijijwe ntabwo abantu bose bakijijwe, ntabwo abantu bahamagarirwa rimwe, buri muntu wese agira igihe cye. Rero uriya uri muri iriya muzika ntabwo njye numva murwanyije, kuko nawe niyo mpano imurimo, agomba kuyikoresha ukwiri. Imana nimuhamagara ya muzika azayihindura, wenda ihindure mu by'Imana, ariko muri cya gihe atarahamagarwa akoze biramba numva nta kibazo. Basi umuziki wawe uhagaze gutuma ngubu wowe ndirimbo cyangwa se n'amaproje ahari naya? So indirimbo zo nari maze gukoresha ahantu zanjye bwite, ziri kuri YouTube yanjye Pacific Imana ishimwe. Muri no minsi rero twari dugiye muri zino proje zo gukorana n'umubyeyi, izi ndirimbo zo mu gitabo.
yego ubu mumaze gukora harya enye yego ni indirimbo enye mumaze gukora enye reka dukore iyindi imwe tuze kuza kuganira tunasoza dukore iyindi imwe tuze kuganira tunasoza imwe mu zindi nazo wamwigishije aho mugeze mwiga nayo mureke tuyikore umunsi mwiza ndibuka nubona kwemereyeho wambereye umucunguzi njye nkwiza ibyawe nishimye sorry gato reka duhindure indirimbo ndi kumva atari sawa cyane dukore turagukurikira Yesu turi muri do uri iki turinjira ndagukurikira Yesu nemeye umusaraba njye nashinje na rugero uramagije wenyine ndagukurikira Yesu kuko wanguza amaraso ndakwihaye mwami Yesu kera waranyitangiye icyubahiro n'iby'isi sinyiharanira kubwa Yesu ndabiretse amitiza byo mw'ijuru ndagukurikira Yesu ubwo wanguza amaraso ndakwihaye mwami Yesu kera waranyitangiye. yego ari icyo ugeze kuvugaho ngira ngo wenda nacyo tukiganireho gatoya mbere yuko tuza gusoza nkabareka mukakomeza n'ubundi amarepetition n'ibindi ugeze kuvuga uti hambere byarashobokaga ko umuntu yabyara abana 5 10 12 bikiza amahirwe ko none ndi kubaza umuntu byabayeho taro kubaza umuntu kera byari bimeze bite wize leadership mu byo wavuze niba nakurikiye neza wize leadership ubwo rero nkibaza nti uyu munsi wa none abandi bakristo benshi badukurikiye abantu benshi bazareba iki kiganiro nyuma yo kwiga ibyo no kuba ari no mukristo uyu munsi wa none abantu bagakwiye gufatanya bati ibyo bigishwa muri Bibiliya ndetse n'ibyo bigishwa n'ubuzima busanzwe uko babifatanye rero ubundi ibintu bya Bibiliya bigira uburyo Imana igenda ituyobora uburyo igenda ituyobora cyane cyane iyo uri umukristo uri convaincre ugenda usenga uyoboza Imana inzira iyo Imana ikweretse akaba ari inyuramo ubuzima busanzwe umuntu yiha gahunda ukavuga uti ngewe ndumva nzakora ntya nkore gutya mbese ugakora plan buryo ubuzima bwawe buzabuconga ariko kubigendanye no gusenga umuntu w'Imana usenga uri convaincre nukuri akora ibintu agenda n'ubuyobozi bw'Imana cyane cyane ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abayoborwa n'Imana aribo bana b'Imana nyakuri nge rero kubera ko numva nkunze kuba umwana w'Imana kuruta ko naba umwana wa data wambyaye cyangwa mama kuba umwana w'Imana bindezeza umutima cyane kuruta ko umwana w'umuntu niyo mpamvu ibi bintu nge nakonvenka nk'umuntu w'umukristo wamenye Imana akaba yubaha
ko azagenda agisha Imana inama akayoboza inzira akwiriye kunyuramo. Ariko noneho umuntu udakijijwe wagakoresha ubwenge bwe karemano akavuga ngo nkurikije wenda uko ibihe bimeze nakora gutya. turi kugana no ku musozo. Ibindi bikorwa rero nyuma yo gutangira kuririmbana na Pasi, ibindi bikorwa hari naho wavuze uti ntanga ubuhamya, hari ubuhamya bwanjye abantu bashobora gukurikirana, ubwo ndaza kukibaza Pasi harakurikiraho iki? Turi gukomeza gukora n'ubundi gusohora izo ndirimbo zo mu gitabo. Hari no gutekereza nyine ubwo kuba nyemereye ko twazakora n'igitaramo, ubwo nabyo nyine birajya muri gahunda kuva yabyemeye, wenda azabisengera ubundi nabyo tubitegure wenda korona nivamo. Nibyo bigiye gukurikiraho. Ubutumwa bugufi rero ku bantu noneho bari bakurikiye ikiganiro, n'inyigisho umuntu akwiye gukura muri ubu buzima, impamba mbese umubyeyi imyaka 62 irenga, hari icyo waganiriza abantu birumvikana tungana ku musozi? Icyo naganiriza abantu navuga ngo abantu ntibatinyuke bave mu bwoba, kuko hari ibintu byinshi abantu batinya gukora bitewe n'imyaka bafite, bitewe umuntu uwariwe. Umuntu akitinya, ushaka kwitinya uvuga uti ndi umukene, ukumva ntiwahinguka mu bandi. Ushaka kwitinya bitewe n'imyaka ufite, ukavuga uti ndumva ntakora gutya. Ushaka kwitinya bitewe n'uko utize, ukavuga uti biriya ndi ibintu bikorwa n'abanyamashuri. Ariko burya Imana ntaho itakura umuntu, nta naho itamugeza. Ariyo mpamvu nava ngo abantu rwose bagire courage, bakore. Umuntu wese mu cyo yerekejeho umutima agikorana umwete, kuko mbona ko byose bishoboka. Umuhamya wo gutanga ubwo buhamya. Ubu se repetition muzikora nka kangahe mu cyumweru? Kubera ko umwana ari umukozi, ngewe nyine nirirwa mu rugo, ariko we aba yagiye ku kazi. Nanjye kandi iyo niriwe mu rugo ntago mba nicaye, haba hari uturimo two mu rugo tundeba nk'umubyeyi, no gufata akanya ngasenga Imana. Nimugoroba rero yavuye mu kazi nibwo dukora repetition. Yego, bazi ubwo rero ukomeze kwigisha mu cyiciro. Ni gahunda rwose. Akantu kanyuma rero dusoza ikiganiro, wenda mucuranga akantu kanyuma muzo muri kwiga n'ubundi murya w'inanga mwiza, tugane ku musozo. Wenda tutarasoza nk'uko bibabwiye, buri ku cyumweru nyine tugira gahunda yo gushutinga ubuhamya ndetse n'indirimbo. Rero ababishoboye mwumvisha ko bafite amagambo menshi kandi meza, mwamukurikirana kuri Jeanne Mukankusi kuri YouTube, afite channel, mugakurikirana ubuhamya agenda acishaho buri munsi. N'izo ndirimbo zicana nazo kuri channel yanjye ni Pacifique Manishimwe. Ubwo rero abadukurikiye badukunze bajyaho bakareba, bagakurikirana ibyo bikorwa byose. Ubwo ni indirimbo nshya vuba nyaboneka muzayikore yabyemeye. Uyu munsi indirimbo yagezeho, abishoboye banyarukireho barebe. Yego, ngaho dusoza rero noneho ducurange yanyu. Subira Maria. Sizubiza barufite n'ijoro rya muri do. Wasizubiza warufite n'ijoro kuko wazaga n'isi Yesu. Simwiza ndibuka nuwona kwemereyeho wambereyo mucunguzi, njyewe byawe nishime. Singize Yesu wanyoye
mwakoze cyane rero kutwakira. yego namwe murakoze cyane kwa mwadusuye Imana ibaha umugisha.